reka duhe ikaze abakunzi ba Melanova Cooking Academy nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye Jojo ndi kumwe na Chief Hassan tubigisha guteka indyo zitandukanye tubigisha gukora amajuice no munsi hari umukunzi wacu wadusabye uburyo botsa inkoko. Igitekerezo cyanyu ni itegeko kuri twebwe, kora subscribe, wandike comment, ukore like, nimba wifuza no gutanga igitekerezo wandikire message kuri iyo numero iri kuri YouTube channel yacu cyangwa se uduhamagare utugezeho igitekerezo cyangwa se wandike comment. Hassan, ikaze rero tugiye guteka iki, tugiye gukora iki? Bakoze cyane, turashimye cyane. Rero nk'ibisanzwe hari abakiriya bacu, abakunzi bacu bakurikira ingoma zose zikorwa kuri YouTube. Bifuje no benshi bagiye bifuza ko twaza ibintu mu yakotsa inkoko. Rero turizi neza ko benshi badafite ibyokezo mu ngo zabo, ariko ushobora kwiyesa kwipamo. Ushaka n'icyokezo tuzabigeraho nabyo. Igiye mu comment, ko like ubundi rero kwitera. Mwiteka rero inkoko, turebe ukuntu tubaga inkoko. Biturangiza twikuremo abapiese. Turebe ukuntu nakora marination, ibirungo bigize. Igihe inkoko ise neza inaryohe, ayrateka mu gihe gitoya. Nyuma yaho rero ufite igitekerezo inyunganizi nyahanze kuri channel ahita yandika comments cyangwa se akaduhamagara ni Melanova Cooking Academy tubigisha guteka indyo zitandukanye. Twagiye noneho na ya nkoko yacu yego tuteka inkoko mbere na mbere dushaka accompagnement yayo. Twateguye ko uyu munsi dukora ibitoki bitogosheje. Ibitoki bitogosa bafata amazi abira, bafata ibitoki byacu tukabishyiramo tukabitogosa, turaza kubera ukuntu kubitegura, twarangiza tugapfundikira amazi arabira neza yona, tugapfundikira noneho tugatunganya inkoko bikaza kubonekera mu gihe gitoya. Rero turatangiye, fata inkoko yawe nako ari inkoko nini, inkoko nziza, inkoko y'inyama, bose urabona ko ari inkoko isobanutse. Rero tugiye kwita twihindura amapiece mu nyama. Turahera hano turebe amaguru inkoko yawe, kuko bizwi inkoko urigira ibipande 4 bifatika. Ibipande 4 bishobora kuvamo udupande none 8. Ubwo rero tugiye kureba ibipande byava muri ya nkoko yacu. Fata amaguru kwayo tuyakureho uruhu. Tuteka dagisirimo nuko ufata uruhu rw'inkoko ukayambura uruhu rwayo usigarana inyama y'imbere. kubera iki umuntu akora uruhu rw'inyuma? Yego, impamvu buriya uruhu rubamo ibinure, kandi tuba dushaka kugira ngo abanyarwanda cyangwa se abantu badukurikiye bazajya bagira barya nziza. Burya igisirimu ubundi abasirimu cyangwa abantu bize guteka ntabwo bagomba guteka inkoko n'uruhu rwayo. Nkuko utabaga ihene ngo ishyeho n'uruhu rwayo, birumvikana. Rero tumaze kubona amaguru, amurizo tukawuca wayo ari urimo amavuta n'umurizo w'amavuta menshi. Ashyira ku ruhande, fata akaguru kacu n'inkoko yacu, akuramo amaguru amaze kuba 2 ku ruhande. Tugafata igituza tukakibaga, ku ruhande tukaza gukora igifu cyacu. Ati dukora rero hano turakuraho umugongo, uraho amababa bita wings, uburyo ukuramo neza rwose yose ukwayo. Hano nk'uko igiteranyirizo buriya ikuramo utangije igituza, fata za wings zayo zishyira ku ruhande hano. Izo ntago ziribwa? Zino ziraribwa. Bafata wa mugongo w'inkoko, ibyo dukeneye umugongo n'ijosi.
ukabishyira ku ruhande ugafata cya gituza cyacu tukirangije nacyo igituza ni ukuvuga ngo turagikuramo piyesi nayo dukuramo amagufa icyo bita boneless ni uburyo iterime tekinike ni uburyo ufata ya nyama yawe n'inkoko ufata ibituza byayo ukabikuramo imifupa yayo noneho ugasigara imihore kugira ngo ushobora kuyikuraho ya mihore yawe gutekera abasirimu ntabwo ari byiza kugira ngo ujye guteka inkoko afite cya gituza cyose kuko hari umuvandimwe watubajije ngo ese wongeye ko nkora ko nteka inkoko ntishye biterwa n'iki rero uburyo dushobora kugira ngo dukosore uriya muvandimwe niba dukurikira arebe ubu tubikora tuyidesoza neza tukura ku magufwa tugasigana imihore noneho ya mihore tukayikuramo uyitunganya inyama yawe gake murabibona uko yacu ko hari kuvaho n'inyama ari runini imyumbati rwose ugasigana ibitari tuza rero cyari gifashwe na karo kantu ugafata ugashyira ku ruhande ugasigara noneho inkoko iri boneless ariko asigaye imihore yonyine ukaba muhore igituza kimwe ukatamo ibipande kugira ngo kiza kujyaho ibirungo noneho gishye urabibona igipande cya kabiri wagisatura nacyo hakuno tugitanye kugira ngo kize kubasha gushya kijyemo n'ibirungo noneho nk'uko bibaye ikoze kugira ngo hano wayibona neza ibituba byacu tubibaze tureba amaguru y'inkoko nayo tuyabaze n'indaya nafata akaguru kamwe njye mu ngingo yako neza none nkavanemo ibipande bibiri urabibona n'akandi bikore kwa kundi ni ukuvuga ngo inkoko yacu igize n'amababa yayo akajya ukwayo nayo ngaya iyi ni inkoko yuzuye umuntu nagutekera inkoko ntabwo agasenda baboye ntabwo iba yuzuye kuko nta nkoko iba itagira agasenda baboye abanyarwanda bavuga ngo agasenda baboye biriya impamvu kandi umugani ugana kariho ubu rero inkoko yacu ahangaha iruzuye neza nta kibazo iyo tudakeneye ngibi byagiye ku ruhande ari rwa ruhu ari ya majosi n'umugongo by'amagufwa tubishyize ku ruhande ubwo rero niturangiza turafata bogisi nk'iyi ngiyi fate n'ibipande by'amaguru kugira ngo inkoko ishye nk'uko wa muvandimwe tubajije inkoko ishye ni uko ubanza ukayidesoza desozema cyangwa se kudesoza ni uburyo utandukanye ibipande by'inkoko ukabishyira kwabyo bikaba bitoya noneho mu gushya bikayorohera umva uyishyizeho ufashe yose ugashyira ku ipano cyangwa se ku mbabura ushaka kugira ngo byihute ntabwo bishya vuba ari imbabura uyiha iminota myinshi ariko ipanu uragabanya bya ibipande bibe bitoya kugira ngo inkoko yawe ize gufata ikirungo kandi ikindi inkoko yawe ubashe kuyiteka yegerane ishye ubikora gutya urabona ko mu by'ukuri iyi ni inkoko nziza yuzuye kandi idesheje ivuyeho umwanda wose niturangiza rero turakora iki turashyiraho ibirungo turafata ibirungo hano ikirungo twa chicken biryani turakibona turagifungura imbere harimo agasashe karimo ikirungo ugashyiramo kose oya tushyiramo gakeya akibona umva ko wajya unayitekesha inshuro nyinshi yego dushyiremo hano gakeya tuzana ko bita paprika ku bantu bakunda agasenda dushyiramo gake rwose gutya tukazana soya sauce nk'ibisanzwe urabibona dushyiramo nayo gakeya
ndafata kibe magi tubiri. Yego inkoko zigira n'amagi cyangwa ibyo bita stock magi zazo z'inkoko, bitavuze ko idahari wakoresha amagi sanzwe. Ushyiraho utumagi tubiri ya nkoko, ate tungurusumu, akayiko ka tungurusumu iseye. Tungurusumu ari ukuntu yisya, washyiramo utuvuta ikaba nziza. Olive oil ntabwo ari itegeko kuko ukoresha oil d'olive ifite n'amavuta asanzwe ya vegetables asanzwe meza. Iyo uhagari n'iki nayo washyiramo, aho nka Melanova kuko tutikoraho. Melanova ni VIP twikoraho, ntabwo twikoraho, nyine ibintu byacu biba ari smart. So smart. Fata amavuta, iyo ushaka kurya neza uraheba ufite amafaranga, ariko bitavuze ngo udafite amafaranga menshi ufite makeya byakubuza kurya naho. Wakoresha n'amavuta asanzwe nabwo biraryoha. Urabona ibintu tuvanze, nindangiza ndafata bya bintu byose twavanzemo n'amavuta ajya birungo mvange ya nkoko yanjye. Vange mwamurikiye neza, twavanga abantu bya birungo byose. Harimo amagi, harimo tungurusumu, harimo biryani. Udafite biryani si na ngombwa, ushobora gukoresha n'ibindi birungo waba ufite. Kana nk'urugero wafata white pepper, wafata umunyu ufite, udafite n'iyo magi kandi nk'uko kaza gusa neza. Icyangombwa nuko ya nkoko uko yari umweru atuyihaye ibirungo, urabona ukuntu isisa simo n'amavuta makeya. Rero mu kuyotsa, nuyotsa nkoko yawe uyishyira ku muriro mukeya. Urabona ko mu by'ukuri inkoko iri marinated cyangwa se iri marine cyangwa se abakoresha indimi z'igifaransa. Hari ukuntu cyane cyane muri Abafaransa hari umuntu bagiye bigisha abantu guteka cyangwa se batembera mu bijyanye no guteka, ibyo babyita marinade. Ni marinade uburyo ufata ya nkoko cyangwa se inyama yose ukayiha ibirungo byayigenewe. Ibirungo by'inyama y'umutuku n'inyama y'umweru biba bitandukanye, kandi iyo bibaye byinshi biba bibi. Byose biba byinshi biba bibi. Ugomba gushyira ibirungo bikitira kugira ngo kumva icyanga cyabo. Niturangiza rero tunaza dufate ipanu ya pano, ndazana ya mavuta n'ubundi turaboneraho kugira abantu bazi kurya neza cyangwa se afite amafaranga yabo bashaka gusohoka ko hasohokera muri Melanova, bagutekera neza uburyo nawe ukubona ko uriye ibiryo bifite ireme, uriye ibiryo bifite intungamubiri, ibiryo bitetse neza kandi ubuhanga. Melanova rero turakosora bitewe gusa hano ugashyiramo amavuta makeya, warangiza ugashyuha. Bivuze ngo ipanu wakoresha isafuriya byakunda, wakoresha ikarayi ntoya, ugashyira igaze cyangwa se no ku makara cyangwa se gushobora gaze. Ndabafata rero ya nkoko yanjye nayipande cyabituza ushyiraho kirambuye neza, ikindi kiba kirambuye neza. Fata ya maguru nayo umushyiraho ya ipande neza. Amababa yashyizweho neza, kugira ngo wowe dukurikiye aho gasimba cyayo. Rero wowe uvuga ati se ko giteka ntishye biterwa n'iki? Aha rero hari n'ibanga. Hano hari n'ibanga nakurikira ubundi bigeze bandabaga niko babivuga. Iyo maze gufata ya nkoko nkayigabanya n'ibipande, izaba kujya ku ipanu. Nijya kuri ya panu cyangwa se ku mbabura, kuko n'ubundi ntabwo uzayifata mu biryo yose. Ya ipanu rero kimwe ugashyira hano ku murongo mukeya, uringaniza umurongo w'iciro kibi. Ushobora guhindura kabiri, niyo twashobora kuza kubisa isa neza kandi ntabwo uri kwishyiramo amazi, ntabwo ufite gusa cyangwa se nk'uko uringaniye ntabwo ufite gusa. Rero iyi ntabwo uzabikora cyangwa ushobora gukurikirana izindi zose
kuko yabishyize imeze neza ureba hasi yubure urebe ukuntu uhinduye kureri usanga ahinduye kureri ibindi ruhande wacyarekaho gatoya banza afite iminota nk'iminota 15 inkoko ihiye rwose niba utafite umuhogo wabisaba kandi cyane tugiye kubihindura urabibona ikindi bihinduye urabibona rwose kugira ngo hose yegere ku muriro turabona ko turimo dusatura bose ariko ngo guhera rimwe ntakopa nyuma yayo ubundi ushobora kuvuga ikiyani ushobora kwiza agateki kameze neza ugafata gusa mu mazi ukaba ko yawe ukayikaranga ku mavuta make cyane ariko kuri makeya hari amavuta meza adafite amakarori menshi rero bikaza guhera rimwe icyo rero ndanova mbere y'uko nasubiza hano nuko dukora ibyo tuzi rero kenshi buriya inkoko itetse neza irabyimba kubyimba rero gusa ibyimba cyagiye iteke ku muriro uringaniye cyane cyane kugira ngo udapfuba kuko umuriro mukeya ntabwo uzabadolera igihe baramubona bisa gutya ihagaze inkoko cyangwa se inyama ye yose batetse ku muriro uringaniye uhumanye imeze neza ibadolera cyane n'ino bara itakiriye kandi ikindi ni umukara rero baravuga ko imaze kubyimba nuko igihe izamuka rwose ukagura ngo ukaba habyimbye ku buryo umuntu afata akavuga ati mu by'ukuri rwose ni inyama kubera ijisho ni inyama yo kuribwa n'umuntu ufite apeti cyangwa se yo kwita akaboga gakunda akaboga hanyuma ko nta mavuta twakoresheje menshi bitewe n'uko yabanza kumara inyuma rero wise n'amavuta byinshi nyine ntugakore ikibazo byose gatuma udakunda ikintu by'ukuri umunanova usabira abakunda akaboga rero abakunda hatari keza abakunda umugati imigati myiza imigati y'icyerekezo dufite amakeke meza dufite amabiswi dufite snacks
abantu bafite amaofisi bashobora kuba bakeneye afasha muri paki apostate amareservation abafite amapaki bakigeraho tukabereka uburyo twabatekera neza tubafasha gukora imishinga y'ubukwe dore ko abantu benshi bibagora bakoresha amafaranga menshi y'umurengera none baraho gutera n'abakameramani bakamerera ubukwe bwanyu tukabakorera umushinga tukabakorera amashusho amajwi byose turabikora bivuze ngo Remera Nova niyo mwihariko wacu byose turabyikorera abakizimya bacu nabona n'abantu n'inaribonye ni abantu bakuze mu kazi ni abantu basobanukiwe ibyo bakora rero batetse cyangwa batekeye Remera Nova wahageze bose tubararikira biteza imbere natwe bafasha kwiga no kurya neza twakora amashusho meza amavidewo amasound byose bishoboye ibyo na fabio bose barimo neza barabikora cyane bijyanye n'amajwi n'amashusho n'amavidewo neza izi nzego zacu zazo nta kompanyuma nazo zidufasha kuyagukorera tutuma kandi cyacu aha tuyicabaza kuboneka deja kiyoza nka kompanyema noneho tukazana za mboga zacu dukora nka kompanyema ibitoki niba ari ibitoki bine shyiramo nkeya Remera Nova Cooking Academy urabona ya nk'uko twabateguriye ya nk'uko twokeje twatangiranye namwe tubereka byinshi bitandukanye uburyo ikorwa cya gitoki twaberetse mwabibonye byose urabona ko no kubireba rwose biteye asa n'umuntu haciye imyenda kwemera mu guteka rwose hanyuma igira icyo urenzaho ku bakunzi bacu badukurikira nta byinshi byo kuvuga twabikoranye mwabirebye mwakurikiye neza turabashimira dukomeza tukajyana mu rwose inama zanyu hari abantu rero badusabye ko twabereka uburyo umuntu yotsa inkoko igashya ko baba bafite ikibazo kuko bafite inkoko ntishye noneho rero twabikoze kugira ngo twashubije ikibazo baba bafite twamutse akompanyema udashaka gukoresha ibintu birenze gukoresha igitoki gisanzwe kirimo n'imboga zahiye cyane n'ibyo dukeneye rero kugira ngo nta birenzeho dukora byinshi subscribe ubundi comment ikindi kibazo ufite cyose genda hariya wandika comment tubwire tufatikanye igitekerezo cyawe icyifuzo ingirakamaro kuri twebwe byagenze nayo Bon appétit, Paddy John.